Nanjye ndabibonye bro, ihangane nyine zikateza bazimeze nabi kabisa cyane. Ikibazo ntabwo ari ukuba banyibye phone, ibintu byari biri muri phone no muri bag. Ya, nta kundi, ihangane, sorry kabisa. Sorry gato mota. Sageze ikihe kibazo noneho? Yo man. Ego Ryan. Wahageze. Shaman, uzi ibimbayeho se? Nari mvuye kuri moto ngeze andi twavuganye ngiye guhita nkugeraho. Nshyira hasi igikapu mfite na phone ngiye kwishyura motari. Ibisambo sinzi hano biturutse bise bibitwara, bantwaye igikapu, bantwaye na telefone man. Kandi phone urabizi niyo yari irimo amafoto ya ba bagabo. What? Ntabwo bishoboka. Se ndabigenza gute man? Turapfuye noneho. Phone niyo yari irimo amafoto ya ba bagabo man. Nawe ubwawe urabizi. Nawe ubwawe urabizi ko ayo mafoto nonanga turi abapfu, ayo mafoto niyo twari dushingiyeho ubuzima bwacu. Niyo igihe cyari gishize tuyirukaho ariko. Man, ndumva bitoroshye kabisa. Man, wabakurikiza. Ubu ntabwo wabakurikira ngo bafate. Bashake se ndabakura umusamani ntabwo mbazi shangiye sinzi noneho kabisa. Turakoresha none yihekata noneho kabisa. Man. Nta kundi nyine, nta kundi. Turabigenza gute noneho? Aya mafoto umuntu yageze byibuze avuze ngo agiye kubohoka abonye ikizibiti cya murokora. Amyumvira umusenze ngo yamwibye. Nk'abo Caritas nkabafata. Niba nabarye n'amenyo. Uzi ko bari gukina n'ubuzima bw'umuntu batabizi. Ndabigenza ntirera. Ndakoresha iyi tekinike. Mata, reka nkwishyire man, reka nkwishyire. Nta kundi. Wapi mani nta muntu uhari. Mbese noneho ziramwereka reka turebe ibintu biri mu nda. Fata iyo bora neza, fata iyi bora neza. Uretse. Hari n'iki? Wow. Aha ngaha wacu akenuwe noneho ndagashuga. Cyaze bora noneho ni iyi. Mbese ngiye mani iyi phone Umva rero nkubwire, ntata nkubwire. Mfite inzara ya danje. Mfite inzara ya danje, ikintu nsabye ni kimwe. Shaka umukiriya wa iyi telefone. Oya wigira ikibazo man, nanjye meze nawe wacu. Ubonamo amafaranga man, urabizi nese turuka kurya rya. Yewe Ahangani fresh wakina. Waretse. Ahangani. Zana hano. Shyira ahangani wakina. Zana hano nyine. Ndaba ngifite nari. Ndaba ngifite. Tubanze tukugire gute tukarya. Tujye kureba. Ushaka umukiriya. Naribi. None tumara kukarya urumva iyi bone ko turayitaho nyuma. Sufata. Naribi. Twagiye naribi. Meze bite se bro? Mbaze. Turi muri quartier se? Mana hano niho muto. Mbaze dufite agafone hano. Wajya se man ni fresh. Dore kameze neza byatari man musa. Ureba ko wagashima uduheme ibiceri bishyi. Nubwo byaba ari ibiceri ariko narebe man umuntu akabona yo kurya biba byakaze bro. Ubu sinaga muri kugahenda. Sha wape kabisa nako tuguhenda musa. Oya aka gatelefone kagure man. Kagura ako gatelefone nge twatuciye hano navuga ati mutipe yagura kano gatelefone nari. Baza kugakunda bagira ikibazo. Gafone rero nimba mutifuza munana akagura da. Oya nta byadanje. Ako gafone none ikiza cyako none. Ku muriro iminsi ibiri. Biri mwana ubibeke mara imisi na mwana. Oya ni iminsi ibiri. Ntabwo oya twakweditinga aha ngaha. Umuriro ni iminsi ibiri. Niko tukugoya ari akandi bro. Twege nuko inzara yadukubise sibyo urabizi ubuzima bwa Kigali nawe sibyo weduhe mu makeya twisoreze bora zacu sibyo mutamene ndakagura tu. Oya nari ntabwo tubyadanje. Ntabyadanje. Uradonka 60 yonyine man. Ah ariko ntabyadanje. Mutangiye kwifuza aho man. Oya man ntabwo twifuza koko bro. Ntari man ntabwo twifuzamo. Izi cyo ngiye kubakorera. Agafone ndabakubita 40. Ah man. Telefone ngiyo reba ifoto yayo ariko. Akusugo kuko man musa. Uradufatanye. Cyakoze reka mbereke. Mpamagare shere wanjye niwe nshaka kukagurira. Nese urayaduha? Naza urikumva ndagakunda. Murakuraho makeya nkabitanya. Turakuraho 5 ari 5 5. Hari ribi? Nari bitungiye reka muhamagare. Nari muhamagare nyine tu. Noneho muhamagare noneho naza akagakunda mwere tembishe. Oya nakunda takundiye telefone. Nese telefone nk'iyi ngiyi. Nawe nagatuye kure mane mu gihe ikibazo. Muvugisha nari. Gusa ko atari kuyifata. Oya mbabarira yifata. Yes Ryan. Oya turarye. Chese nakubwiye ko nzakugura agafone se. Oya mubwiye. Ya nayo agafone keza nyine. Aragakura turabizi bana kabisa. Iyi telefone ni keza mani zimwe nshyashya nuko ari abatipe nyine ubona Oya ni nziza iyo telefone. Ese keza bya. Nayo ndi home nyine. Nuko nayo muzatereka mani nicaye ku mani nifatira akayaga. Nayo nyuma ya gate. Oya nta amahirwe agwiriranye nabize ko nayo nkunda kwicara ku muhanda se. Ariko nyine sinzi ukuntu mbyongo. Buriya ni Imana mvugiyemo nyine kugira ngo nde nkabone tu. Aya nibyo. Umva shere wanjye wowe ubwo tebuka uze ukarebe. Nusanga ari keza ugakunze imite nkishyura. Mubwira banguka ko turi no kwihuta nose urumva. Sawa banguka shere wanjye. Sa. Ese bitera ariho niko arimo aramamagara nyita sherisi. Ntabwo bisanzwe. Sheri. Ntakireka nje kure abona afashe bya bisambo ntawamenya. Shana ubundi agafone uraza kugakunda umusa. Nanjye ndibuga narebe ndakabagurira. Niyo shere wanjye utagakunda nanjye nagatwara nari bitu. Iyo telefone arayikunda uretse ni gute utayikunda. Ni keza man ntacyo gatwara. Heruka kurya? Kurya man nisi warya man kuko mu Kigali mwana ibiryo biba byabuze. Niyo mpamvu tuza ngo reka tuze dutange agafone teko twabaho nyine niki. Mwese muceceke. Amaboko hejuru. Ni iki none umwuka agira Imana mwe none ubitubaye. Bro nimba ndatsije musa. Amagambo menshi makeya man. Mba reba icyo gikapu urebe ko ibintu byose birimo. Akasubuko ko uyu noshira watubwiraga kandi. Oya basi manure imbunda. Ceceka. Ni ibyumba ndabijemo. We. Ndabona mashini ikirimo ibintu byose bimeze fresh. Byose birimo nari. Karitasi. Ande. Ajya ngo mwigeze ngo za marine. Mwigeze za marine. Nese ibyo ngibyo kandi. Basi n'inzara bidukoresheje mutubabarire. Phone irihe man? Phone irihe? Phone muyisize. Phone twayimuhaye. Basi n'umutubabarire ntago. Niziye phone ndetse ibintu byose birimo. Yesu we. Basi manure imbunda. Ceceka. Ceceka mufuka sha. Mugabanye urusaku. Ariko boro zose zikiri. Umunsi wanyu wo kubaho igikundira none. Oya we mutubabarire we. Natubabariye kuko. Ikibazo ni ukuntu mukenyutse. Oya we. Zose zikirimo kabisa. Zose ziracyarimo. Ariko Nta kintu twigeze tubikoraho rwose. Oya. Nta kintu twabikozeho we. Mwese uburyo babera isomo. Muba muri gukina n'ubuzima bw'umuntu. Yego. Sasa mwebwe rero ibyanyu bigiye kubarangira. Basi tubabariye rwose. Tubabariye kuko twabasabye imbabazi. Tubabariye rwose, tubabariye. Bidakinishwa, murumva? Ku buryo n'undi munsi utazongera kwiba. Rwose ntabwo tuzongera, mutubabarire. Urumva? Ni inzara nuko dukoresheje, ubundi imico ntabwo tuyisangamo. Kuna nabikubwiye nawe. Wowe mbese Nabikubwiye rwose. Wari mbese wagize ari ikintu ugeze Ntabwo mubwira ko muva hano muri bazima. Oya, mutubabarire. Ntabwo muva hano muri Yesu. Reka nkwereke. Bareke bagende. Dore inzara yarazishe. Oya, mutubabarire rwose. Gusa mwana mukongere kwiba. Muri kumva? Ntabwo Yego, tuzongera. Ntabwo tuzongera. Dore muracyari abana batoya, mujye mukora Yego. kugira ngo mubone amafaranga batunga. Ibintu byo kwiba ntabwo ari byo. Yego. Sasa rero bare kabiri mwavuye hano Karitasi gusa. Mani, cyakoze aya ni amahirwe tugeze. Byari biturangiriyeho burundu. Musa, Ndi kukubwira ati ni amahirwe tugize, byari biturangiriyeho. Uzi icyuya mvuye mbizi. Utekereza uriya mu boss noneho ni burundu kwita twica. Nibazaga ukuntu ubuzima bugiye kurangira. Urabizi ni isezerano. Iriya phone noneho, mana yanjye we. Mani, reka tujye mu rugo dufate akantu ntari. Cyakoza ni Imana igitabara Musa.